Mucyo Alicia Amvi. Aya ni amazina meza wakwita umukobwa. Mucyo ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Alicia ni izina ryiza wakwita umukobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ngo ukuri. Amvi naryo ni izina ryiza wakwita umukobwa rikomoka mu Buhinde, rikaba rifite ubusobanuro ngo roho cyangwa se ubumenyi bw'Imana. Aya mazina rero Mucyo, Alicia, Amvi ni amazina meza wakwita umukobwa. Dukurikijeho amazina Shima, Arina, Abi. Shima ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Arina ni izina ryiza cyane wakwita umukobwa, rikomoka mu Butaliyani, rishobora no gukomoka mu Burusiya, rikaba risobanuye ngo urumuri. Naho Abi ni izina ryiza cyane wakwita umukobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ngo umucyo. Shima, Arina, Abi. Twakomeza tukareba n'irindi zina rikurikiyeho Beza Ana Adena. Beza Ana Adena ni izina ryiza wakwita umukobwa. Beza ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Ana ni izina ryiza cyane rikomoka mu Bahebureyi, rikaba risobanuye ngo Imana yansubije. Adena ni izina ryiza naryo rikomoka mu Bahebureyi, rishobora no gukomoka mu Badage, rikaba risobanuye ngo umunyacyubahiro. Beza Ana Adena. Twakomeje tureba Kundwa Alida Asala. Kundwa ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Alida ni izina ryiza cyane wakwita umukobwa, rikomoka mu Butaliyani, rishobora no gukomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye ngo umunyabwenge. Naho Asra ni izina ryiza cyane rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ngo inyenyeri. Kundwa Alida Asra, aya ni amazina meza wakwita umukobwa kandi akunzwe muri iyi minsi, ntabwo arasakara ariko agezweho. Tugeze ku mwanya wa mbere rero, hari izina ryitwa Mpano Ani Alana. Mpano ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Ani ni izina ryiza cyane rikomoka mu Bwongereza, rishobora no gukomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo impumuro. Naho Alana ni izina ryiza cyane rikomoka mu Balatini, rikaba ari izina wakwita umukobwa risobanuye ngo umwana udasanzwe. Mpano Ani Alana. Murakoze cyane rero, ndabakunda. Iyi ni Arisho AI TV Show. Ntiwibagirwe gukora subscribe wowe utarayikoze, like, share and comment. Wowe wayikoze turagushimira cyane, uri inshuti nziza. Ntiwibagirwe gukora like ndetse ngo na sharinge, usangize abandi babyeyi bifuza kumenya amazina bakwita abana babo muri iki gihe kigezweho. Ndabakunda cyane rero, njyewe ndi Arisho, kandi mukomeze mudushyigikire, mudutere ingabo mu bitugu. Imana ibahe umugisha.